ubuse kuri inshuti yanjye amafaranga akaba ari ay'umugabo nizere koko azahembwe tuyama ubundi ntago sanzwe ndi umwizerwa iruhande rwawe nukuri inshuti yanjye niyo mpamvu ubuse si ubwa mbere nkugujije we ntiwajya gunguza kera nkaguha nukuri rero burya hari igihe iby'isi ni gatebe gatoki nukuri nyizera ndabizi yuko ngomba kugusubiza amafaranga yawe ku buryo n'umugabo wawe nushaka ntubimubwire ngewe ngomba guhita nyashaka nkayaguha araye nari mfite hano nari nayabitse aha kugira ngo nimbe bitaza kuza kuyatwara yego dore niyo nari mfite nukuri urakoze pe urakoze kandi ikibazo cyawe urakoze nukuri ndagushimiye ahubwo nimba hari nakunyuma nagemo yewe ntago nakubona akimara kuyabona ku kanya ngomba guhita nyakuzanira ntago natuma ujye ibiryo bitagira umunyu nukuri urakoze kandi ugakombe ndari ukuntu ndi buze kukazana uraza kugaha umwana urakoze pe urakoze ndirirwa unamirikiza ngaho bugiye yego bugiye ntunganya ibyo natunganyaga yego rwose pe urakoze urugo rwanjye sinshaka gutaha mu rugo iwanjye ni mu ntonganya gusa ni mu muriro nitwa Fandedan ndi umupolisi w'igihugu cy'u Rwanda ibyaha bigenda byiyongera umunsi ku wundi ariko natwe ntituryamye ngiye gukoresha ububasha bwose mpabwa n'amategeko buri munyabyaha wese aryozwa ibyaha byose yakoze ntabwo niyumvisha ukuntu ahantu nka mudafite ikosora ibyo bishoboka bite no baby ni gute wasohokanye ahantu nk'ahangaha batagira ikosora baby no nakosora mufite koko ikosora imbaraga z'abagabo wow darling namenye ibanga my boo yes darling ikosora ntirikabure mu rugo rwanjye of course umugore wanyweye ikosora ahorana akanyamuneza ushaka kurangura ikosora hamagana nimero ziri kuri screen yawe urugo rwanjye sinshaka gutaha mu rugo iwanjye umenguri ari hejuru ya kushaka gutekereza nk'abandi bagore bose umwana nigika gute ariko jewe umwana afite uburenganzira bwe ngoma kubahiriza hama uri kuravyimvira ko wowe se nakuzanye nagushatse ari uko bakumpaye sije umva ivyazanye rero aho hashitse aho ninde ugushikanye ngaho ivyo uri kuravuga nivyo turiko turavuga nawe mama Kesi twumvikane so ujye uvuga ngo isukari ngo yakuzamukanye nawe yashaka ko umutima wagarara isukari yawe cyangwa umutima wawe wazamuwe n'umukobwa wawe sijewe okay n'umukobwa wanjye ubwo ndakora ikifuzo cy'umukobwa wanjye hanyuma ibindi beko ndiko ndumva umpindukana twari dufise ijambo rimwe dupfunditse rimwe aho mpindutse ni he
twari twafashe decision imwe turi twayifashe ariko tureke untavye mu nama twumvikane Makesi kandi unyumve neza tureke aya maranga mutima yacyo mbwira ikibi uzi kwa Kesi tugiye gupfa kubera shwaye yakoze y'ubuzima bwe ega icyemezo cye nicyo kizamuherekeza ubuzima bwose ni kuvuga ngo wewe ejo nahura n'ingorane n'iki azavuga ati nimwe mwamitiye pardon ni kuvuga ngo wewe ko nshigikiye yuko ushigikiye cyane aho bigeze ndagenda cyane rwose Wakuriye agatebe hano ku muryango se kicaye hano. Agatebe nakazanye. Amakuru iminsi se. Amakuru turashima Imana. Magenzwa n'amahoro. Ntago ari amahoro. Kuko iyo ari amahoro nawe wakabibona. Ufite n'umwana mwiza. Naramaze gukora ikundeba rwose. Komera. Ariko hagati aho ibibazo dufitanye by'amafaranga ntabwo nyishyura. Wajyamye uravyuka urabivyiyumvira ubona niyo decision utegezwa gufata. Mama Kesi niba udashaka kumbona ndaba mu maso yega mbwira ndaba ndacyakubwira niba udashaka kumbona mu bitaro shigikira icyifuzo cyanjye none wavyimviriye neza mbe uribuka yuko ingaruka zizoba uje kunyibutsa ndabizi uravyibuka ndabizi none uzobigira gute ko mbona umengo ntufashe decision itari nziza ndashaka imibereho myiza y'umwana wanjye hama iyawe bikagenda gute ndashaje abashaje barapfa nta kibazo bapfira mu ibarabara nta kibazo ariko umwana wanjye azabeho neza kandi mu buryo yifuza urazobaga wifashe je sihondi ndakubarire mbere ndakubwire mubandanye mudiringe n'umukobwa wawe jewe sihondi ntabwo ari umukobwa wawe ntavyo ashaka nawe ntavyo ushaka numva ngwe kuva kera bamubwira ngo jewe ngo umukobwa nje ndamukunda nawe arankunda je mukashira ku ruhande ari kwisatani yaguteye none ni mubandanye muri babiri jewe sindimo urakoze cyane umva mubwire Mama Kesi twumvikane mu buzima bwacu uzi ko twabanye neza nta twize dupfa Mama Kesi none se reka nkubwire uku kwezi kugiye kukwa kangahe nagwaye iminsi 15 ararangiye ukwezi kwa gatatu kurageze ese amafaranga 100,000 ingahe ubu ngubu tuvuge ko warayabuze wowe umeze neza kandi mfite ibibazo njye ntabwo nishimiye ibibazo byawe cyangwa se ibyo urimo cyo nshaka amafaranga ndimo ndabyumva pe waranyihanganiye ariko nukuri komeza unyihanganiye ntabwo nakwihanganira nkwanganira gutariko
nanjye utanyihanganira uvuga ati reka nkorohereze umpa amafaranga ibi ntabwo maze kurambirwa aho bigeze ubu namaramaje ihangane ariko reka nkubwire njyewe cyaka unjyamanira amafaranga oya reka nkubwire rero wapi Jessica yabonye akazi ariko ntabwo barimo nawe baramuhemba neza ubuse ngiye nakwishimira yuko waza kunyeka amafaranga 10,000 koko naba nayabuze niyaciye amezi 3 ibya Jessica je ntago bindeba ibya Jessica ntibindeba wintura ibibazo bya Jessica urano ibibazo bya Jessica njyewe ndamukoresha se ngo umuhembe ndabyumva nta mafaranga ntago mva to amafaranga gira vuba ahubwo kiravana igendere wigumara kunyereza untinza ahangaha nuko reba narifite amafaranga 2,000 2,000 mu mafaranga 100 ngahe wowe Kevin nagutumye kugira ngo tuganire hanyuma tumugeze imyanzuro yafashe ku kibazo cyawe Kesi Kesi nk'uko wabimenye ejo bundi ko mwaganiriye nasubije amaso inyuma ndeba umwana kamere ye ndeba uko nsanzwe muzi ni wa mwana uba uri mu murongo utajya amenya kubica hirya no hino kandi kiri mu mutima we arakibura ni umwana w'intangarugero imico ye imyifatire ndayizi bihagije kumushyiramo ikintu kitamurimo mba muhangamiye nabitekerejeho cyane ndeba aho kubabaza umwana cyane nawe rero ko n'ababyeyi batakiriwe bakaba bahari bari kumva nahisemo gufata umwanzuro uzi ko utari buze gushima ariko ni umwanzuro watubwiye nawe nereka mbeki Kesi akunde uwo yumva umutima w'ushaka 2,000 ndabikoresha ariko nukuri warihanganye nta kwihangana nono oya ubirahindutse ntago mbyemera 2,000 ugiye ntago uri buyabare nshaka amafaranga yanjye yuzuye gira vuba nukuri kwimana bamubwiye ko muri iyi minsi nk'iminsi nibura 10 mbabarira unyihanganiye mu minsi 10 yonyine iby'imisi 10 ntago mbyemera ngemera gute se imisi 10 none se ndabigenza ne ko nta n'ikintu ufite mu nzu wanafata ngaho ufata ku gatebereye njyana intebe fata iyo ntebe none ubigenze gute se uramvira mu nzu none aha ngiye guhita nshira n'imufura ahubwo ngiye gushyira imufura ariko nukuri nawe warabyaye ngiye kwishyiraho n'ufite umuryango mfite umuryango ariko ngiye nta bibazo mfite kugira ngo meze gutya ariko ngiye ntago ntindira abantu uko untindira nyine ndabyumva ntago batindira nkuko nanjye gutindira ariko nanjye ni ibibazo nahuye nabyo ibibazo byawe ntago bindeba wintura ibibazo byawe wowe ngusabye imisi 10 wintura ibibazo byawe wowe gute wowe ntago ibibazo byawe bindeba kareka mpa amafaranga nigendera amafaranga ngusabye imisi nta misi 10 ndi buguhe nakwihanganiye bishoboka rwose reka oya gira vuba uguri kunyerereza uri kunyerereza mubwiye ko rayo ngayo nari mfite nabwo n'umwana yamereje nari ngiye kuyahanga haguruka kujya kuyashaka uyaza ndavana kuyamba ndajya kuyashaka hehe je ujya kuyakorera uricaye nturi kujya gukora amafaranga unyishyure kandi wowe uba wariye nijoro ntago nariyemeruka no kurgesho ntago nari oya nubwo n'umwana wari umereje amafaranga kugira ngo nyari ayaguhereje gute se na mubwira zana ndayakuye ye baba we ariko ibintu bikirwese abayizwa rero umumbuzi icyo nkora gendo kingi hariya umvire mu nzu birangire nta kindi nakora ivyo uvuga urabizi wibagiwe Kibaka wari we ushatse kuvuga iki Kibaka wibagiwe ko ari we data cyo ndabizi neza iyo niyo nyiturano rero mu muhaye okay sinzi icyo ushaka kugeraho urambwira ibintu uyobewe ko ibintu byose nabigira 0 kano kanya ugira 0 side yanjye mbi ntayuze nakubwiye wowe Kevin niyo uri kumbwira kuri iyo toni byo nakubwiye side yanjye mbi ntayuze bitekerezeho
bitekerezeho ndabizi neza ukuzi uwo niwe noneho nakwitse side. Kevin abanye na Kibaka twabanye neza ibyo namukoreye nabimukoreye kandi yaragizeye abinyize kubera ubushobozi nari mfite. Papa Kesi wecho wakoreye muzee iki haba ko ari we yakigukoreye uri bage kwagirize wari umuzamu umusezeranya kuwushingira umukobwa wawe none kurambwira ngo Kevin umenye ibyo urambwira ndi mu mwanya waso wakuze unyita papa ntabwo ugomba kunyuba ukabigezaho. Papa Kesi ntabwo ari kubahuka akuzirikana ico wasezeraniye papa. Mwana genda gake umaze kumbwira amagambo akomeye kandi akakaye kuzi wanyu byita ko nari zero sinzi icyo ashatse kuvuga zero nahereye hasi nibyo so yamenye amakazi k'umuzamu arafasha ngira amashuri ndiga ndabivuza ni narangije kaminuza ya Kiriri arangije abona yambonyemo ubushobozi. Umva nose ubwo ngubwo nazageza ryari nyine nari ngusabye muri iyo minsi 10 nanjye nabamenye ikintu cyo gukora. Umwana narinzi ko bari bumuhereza amafaranga ariko ntayo bamuhaye. None ndakwinginze pe muri iyo minsi 10 mbabarira. Bora ndebe ko hari ikintu nabona. Nanjye nango n'ukuri nezerewe. Erega buriya nza kukwaka inzu umugabo wanjye ntabwo yari ahari. Umugabo wanjye yaragiye nanjye nari mfite abo nkodesha kandi amazu meza pe. Urumva ndakwinginze babarira muri iyo minsi 10. Nikano nkubwira wa mubyeyi we waje kunyaka inzu bigaragara ko ubabaye ariko nayiguhaye neza ariko rero ntabwo ngufatiranyije n'ibibazo kubera ko n'uyu mwana wawe ngo mbafatirane ariko ibuka ko nanjye waje kunyaka inzu nkayiguha neza sibyo nanjye mfite abantu mbere y'amafaranga mfite nanjye abantu bari kuza ngo bakeneye amafaranga rero nanjye rero nta kundi kuntu kubigenza kandi nta wundi muntu mfite amafaranga ni wowe none reka rero umuhereze hagati ahanga uretse kujya gukuramo ibyaha by'umwana gusa sibyo ihangane buretse kurira tubanze twumvikanye nyine nibyo ndi kukubwira kubera kuri kuvuga ko nta utabishoboye ngaho ugenda ukinga inzu yawe nta kundi njyewe nanjye nabigenza ndakubwiye ngo nayo mafaranga niyo nari mfite yonyine nari ngiye guhahisha umwana yamereje none ahangaha ahantu nari nizeye n'abantu bose bari barimo amafaranga umugabo wanjye nagiye mbaka amafaranga nta mafaranga bampaye ubwo rero nta kindi kintu nakora. Uvuze neza ko nase wamusezeraniye iki ariko mwana nibyo agutumye ibyo nasezeraniye so yego namusezeranyije ko ngomba kuzamushyira umukobwa wawe. None si ibyo nibyo bibaye ariko ntabwo atekereje neza ko nahereye nkubwira nakumye umwana uko ameze n'iki ibyo nagerageje gukora bigeze ahantu sanga umwana bijya gutera agahinda kenshi ubu nawe waragerageje ntibyagira icyo bitanga ndumva wareka umwana agafata umwanzuro we agakunda yumva umutima we ushaka genda hari meze nka ndi mu mwanya wa so ndamushakira nk'uko nakubwiye ndamushakira n'umukobwa barari abakobwa bari mu kazi beza uzakomeza ngufashe nk'uko ngufata buriye ufata nk'umwana wanjye kandi ndamushakira n'umukobwa ushingire abana b'abakobwa b'abarundi kazi beza barari benshi. Okay abakobwa b'abarundi kazi benshi narahuye nabo shaka gutsindira Kesi ese ibyo uri kurambwira n'ibiki usuku nagushira hasi. Papa Kesi ndashaka urindi sezerano wabwiye ababyeyi banje mugiye utaririnda zakora ikintu kibi nateganya gukora uko nagufata nk'umubyeyi wanje uzakora zagushira hasi ubakeve ihangane wirira ubwo reka nkorohereze ariko ejo n'ejo bundi rwose nzagaruka nanjye undagiye ungiye gusanga abantu batonze ku muryango wanjye. Erega nanjye ntabwo nicaye ntutekereze ko ndyambye muri iyi nzu uzi yuko ari yanjye hoya
nanjye mba bitekereza ko atari yanjye ko buri kwezi ngomba kwishyura ariko nibyo bibazo nahuye nabyo. ni ukwihangana nta kundi ariko uze gushakisha uburyo kiriya mukobwa wawe umutume ajya gushaka amafaranga ukiyabona umpamagare sibyo ni ukuri umpamagare ariko ihangane kabisa n'umupeti watabona uri kurira umwana abonye uri kurira yaguseka kandi ibaza umwana w'inje yasetse nyina so reka ngende rero ubwo nzabona umpamagaye yesa murakoze ndebera nabi nari mfite ndatanze ubuse ndabigenza gute uriya mwana araza atahe ijoro yaburahe n'ubwo yarampaye kugira ngo mpahe ndayabuze ubuse ndabigira gute kuko ntabwo niyumvisha ukuntu ahantu nka mudafite ikosora ibyo bishoboka bite no baby ni gute wasohokanye ahantu nk'ahangaha batagira ikosora baby no nta kosora mufite koko ikosora imbaraga z'abagabo wow darling namenye ibanga my boo yes darling ikosora ntirikabure mu rugo rwanjye of course umugore wanyweye ikosora ahorana akanyamuneza ushaka kurangura ikosora hamagara nimero ziri kuri screen yawe